Nibyo, wabyumvishe neza. Kuri miliyoni zawe 10 ngarutse nanone kugutuza muri karitsiye nziza cyane nk'uko twabyiyemeje. Ku mafaranga yawe uko yaba angana kose afite agaciro. Ntibazakubeshe ngo miliyoni 10 ngo ntabwo watura muri Kigali, ngo ntabwo watura muri karitsiye nziza. Miliyoni zawe 10 zifite agaciro kuko zigiye kugutuza muri karitsiye yitwa Tura Neza mu Birembo. Kaburimbo urayibona irahagera. Ngiye kugutuza muri karitsiye, muri zo kadasiteri rwagati nimwo ngiye kugutuza, bahita muri Tura Neza. Ndakugeza kuri iyi nzu, ndaguha iyi nzu cyangwa se turakugurisha iyi nzu kuri miliyoni 10 zonyine. Kuri miliyoni 10 nawe wabaho utuye ukava mu bukode. Iyi ni inzu nziza, irakoze, ikoreye amasuku, iri muri karitsiye nziza nk'uko nayikweretse mbere. Ni inzu y'ibyumba bitatu na saro, ndetse yemwe ifite n'icyangombwa cyayo cyihariye. Bityo ukimara kugura iyi nzu urahita ukorerwa mutation. Iyi nzu hasi ni amakaro, ndetse hejuru ni plafond ya languette. Iyi nzu iri muri metero 500 uvuye kuri kaburimbo cyangwa se mu isantere ya Birembo cyangwa se kuri gare yo mu Birembo. Nimba ukeneye iyi nzu ariko ukaba ufite miliyoni 10, nyandikira kuri iyo nimero ureba kuri screen yawe, iri kuri WhatsApp, cyangwa se umpamagare kuri iyo nimero. Nawe kandi niba ufite undi mutungo utimukanwa, cyane cyane inzu cyangwa se ikibanza, ifamu cyangwa se umurima, aka kanya nyandikira kuri iyo nimero. Urabizi ko umukobwa wabuze umuranga ngo yaheze mwa nyina. Yes, nyaruka, nyaruka uze ugure iyi nzu, kubera yuko ushobora no kuba udakeneye kuyituramo wowe ubwawe, ariko no mu buryo bwo kwinjiza amafaranga iyi nzu ikodeshwa amafaranga ari hagati y'80,000 ndetse n'100 kuri ubu ngubu. Ni iki cyatuma utagura iyi nzu, ko n'ubundi miliyoni 10 ari amafaranga makeya cyane ugereranyije n'umutekano wo kuba ufite aho utaha hitwa iwawe? Ngwino uture, utuze, utekane muri karitsiye nziza cyane yitwa Tura Neza, iri mu Birembo. Ku bindi bisobanuro uranyandikira kuri iyo nimero, ariko ikiruta byose ngwino usure uyu mutungo utimukanwa. Nutinda urasanga bawukuguranye. Ni byiza cyane ko ukibona iyi videwo, ukibona iyi nkuru nziza, wahita ufata icyemezo cyo kuwibikaho uyu mutungo mwiza nk'uku nguku.